amutara takarano namuke uri mu mujyi wa Goma abaturage bahora babaza bati muzatugeraho rya yuko bamerewe nabi cyane cyane nabari bazalendo aribo abasivile bahawe ibikoresho bya gisirikare ibikoresho by'intambara kandi batazi kubikoresha rero barabikoresha kugira ngo bajye guhohotera abaturage babibi byabo ubu nta muntu ukigira telefone muri Goma uwo babonye asohoka muri banki baramukurikirana bakamwica bakamwaka amafaranga ye nta muntu ukigira akantu mu mujyi wa Goma kabisa hanyuma abaturage baho iyo babatabaje bababaza ngo muzatugeraho ryari mubabwira ko muzabageraho ryari ubwo turababwira tuti igihe kiregereje ariko bakomeze babisabe yuko icyo batuko uru rugamba rwo kurwanira abaturage ariko se Dr. Oscar mu by'ukuri abaturage mu duce mwamaze kwigarurira nka M23 iyo mubitegereje nuko muvugana bamaze kubiyumvamo cyangwa se bavugana namwe byo kubera kubatinya bakarenzaho gusa ariko amashusho menshi arabigaragaza ujye ubona mu bikorwa by'umuganda ariyo twita salongo ino ahangaha ukuntu bayitabira kandi bakayikora bishimye ujye ubona umunsi mukuru w'ababyeyi bakoze ku itariki ya 8 y'uku kwezi ukuntu bagendaga babyina bishimye bonyine babyina kabisa cyane wabonye amarushanwa y'umupira w'amaguru aherutse kurangira mu kwezi gushize wabonye ukuntu abantu bayitabiriye n'ukuntu banezerewe cyane urareba n'imirimo yabo yindi yo buhinzi ubworozi ndetse n'ubucuruzi byose barabikora buri wese agacyura ikivi cye buri wese agasarura ibyo yahinze bikamugeraho akiteza imbere agateza n'umuryango we imbere aba baturage iyo muhuye nabo mwebwe babita abandi bavuga ko muri ingabo z'igihugu bavuga ko babita abandi bakombozi ni mu giswahili bavuga ngo ni abantu baje kubabohora Hanyuma umwuka w'intambara ukomeje kumera gutyo mu gihe hakurya mu Rwanda muri Angola hari ibiganiro by'amahoro bikomeje byahamagowemo impande bireba cyangwa zirebwa n'ikibazo mwebwe ni iki mutegereje muri ibi biganiro by'umwihariko mwebwe oya ibyo ni ibiganiro hagati y'ibihugu bibiri biba bihuje igihugu cyacu cya Congo n'igihugu cy'u Rwanda ibiganiro by'ibihugu rero baba bafite byinshi baganira by'imibanire yabo ukuntu bakwiriye kubana mu mahoro ibyo akenshi ntibitureba yuko twebwe turi abakongomani cyacu kireba twebwe na guverinoma ya Congo ubwo rero ahubwo dutegereje ibiganiro byacu duhora dusaba hagati yacu AFC M23 na guverinoma ya Congo muri aya masegonda intare ziryamiye amajanja kandi zimeze neza ikindi cya kabiri mugomba kumenya ni uko ubu ngubu inyuma y'aba ofisiye abasuzi ofisiye 670 bapasinze ejo bundi ubu dufite abandi bariyo 250,000 bongeye baza kujoininga igisirikare rero aho ngabo nabakeye nabazwi abo nabo mvuze nyine nabo mvuze reka benshi hariya barahari kandi ni benshi rero gisegeti urabeshya wowe utwita abanyamahanga turaje tugupfunyikire tuguhe ibyawe ewano tuguhe ibyawe kabisa ngira ngo iyindi nkuru ni inkuru y'abasadeke bongerewe imbaraga cyangwa se MONUSCO yongerewe imbaraga igashyiramo baje gusaba ko Kenya yinjira mu mirwano yinjira mu ngabo za MONUSCO ntibari za MONUSCO ntibari za izi sadeke uru MONUSCO sindi kubyibuka hanyuma ndagira mbamenyeshe ko abambazaga si ukubeshya nibyo ariko sindafata amakuru yuzuye ndaza kuyabahereza neza ejo kuko ubu ngubu ngiye guhagurukira amaspace ntabwo muzongera kumbura ngiye kuza mu gitondo saa sita na nimugoroba bashize muri MONUSCO urakoze cyane hari amakuru bifite hahagije
nibyo bavuze yuko bamaze ko hamaze kuja ba conteje babo baje muri Monesco nyuma y'ibyo nta bindi turamenya ariko hariho ni troupe ya kabiri zoza ariko ni muri Monesco ndabwo ari muri SADC ni muri Monesco okay asansana ngira ngo ni byiza reka dutegereze nabo icyo bazanye ariko icyo nzi cyo niho ibintu bigiye gusobanuka neza yes mama akabayiza amakuru yawe ni meza muhire mwadufasha kumva impamvu ki ni gute abakenya kandi bagarutse n'ukuntu Tshisekedi yabirukanye ubushize ni byagenze gute ufete mba ngira ngo icyo kibazo ntago ndi bushobore kugisubiza ahubwo ya nama cooperation ari ku rundi rwego ninde San Daniel uko ntamuzira ngira ngo wenda hari twabitegereza bizisobanura tuzamenya igihe nikiza maze gutangaza ngira ngo bazavuga imigabo n'imigambi yabo tuzayumva ariko mumenye yuko Fidel ibyo yavuze babyanga babyemera twebwe nta kizigera kidusubiza inyuma twatsindwa uyu munsi twatsindwa ejo twebwe tuzongera tugende twongere twipange tugaruke dufite backfire ya karahabutaka nta kizigera kidutera ubwoba na gato ngira ngo nicyo gisubizo naguha isomo aho turifatira abo tuzi neza dusobanukiwe ni inkotanyi igihe babaga bataraba inkotanyi bitwa inyenzi inshuro nyinshi batsinzwe inshuro nyinshi bakubiswe inshuro abaturutse Burundi inshuro nyinshi bakubiswe kugeza abana batoya bari bakiri batoya bafashwe uruhembe rw'imbere baza bitwa inkotanyi z'amarere hanyuma babohora igihugu uyu munsi barakenjoyinga natwe rero nuko nguko bimeze kandi igihe cyarageze cyo gutahuka impunzi zacu ziri gutahuka ziri kuza ubwo ziri kuza rero natwe tugomba gukora uko dushoboye San Daniel fata ijambo mbonye uzamuka amakuru yawe amakuru ni meza muhire umeze neza muhire mbere yuko San Daniel akomeza wambeze umwana mutoya nkajya mu kazi yes urakoze ikindi wenda ringiye kunganira muhire nuko hari indege ya Chilombo yagaragaye mu kirere cyacu kandi ndakeka ba AFC yamusubije inamubwira ko nakomeza kuvogera ikirere ari buze guhura n'agahumamunwa cyangwa n'agafukamunwa simbizi so rero nabyo byabiri muri izi update wenda nubwo tutabivuze cyane ariko niko bimeze ikindi wenda hari abasoda cyangwa babandi bita ko bahunze urugamba bageze kuri batayo niba ntibeshye cyangwa kampani imwe wenda byaterwa n'uko bari bangana kuko twewe ntitwabonye ariko twabonye aho modoka bagiyemo muri abo ngabo bari bakatiwe urupfu rwa burundu cyangwa sinzi uko bazita mu gifaransa nari penale pene capital yes yo pene capital noneho ibo muri iyo ntambara yabaye muri Rubero ako gace twagaruje nibo bari bashyize imbere ngo nibo bagiye kurwana iyo bageze ku rugamba icyo bakoze bayamanitse n'imbunda bari babahaye zose nibyo bimodoka ndakeka nabyo umuvugizi wa AF Center mu by'imirwano ntaragira icyo bivuga ariko icyo yavuze iwe yavuze ngo turaza kubereka mu kanya kari imbere n'abandi n'ibindi twafashe so nibyo nari nzamutse kugira ngo nongereho umuhire ikindi revolution irakomeje nubwo Tshisekedi yazamura strategy ziwe nuko tuzizi twese nuko icyo akoze cyose kihita kibimfa busa so n'ibindi byose byo hapanga muri iki gihe bari bashyizeho cya CCLF iwe yaboneyeho umwanya wo kwisuganya wo gushakisha inzira zose yakateranwa ariko izo nzira zose zirafunze bwana Muhire na Fidel abana bacu bari maso iwe kwaragira ngo turacyari babandi
bo muri 2013 cyangwa bo muri 2018 yebagiwe ko noneho twaje tuje kandi tutazasubira inyuma. Iyi niyo ntambara ya nyuma uko byagenda kose bwana Muhire. Iyi niyo izagaragaza intsinzi cyangwa uzatsindwa ninde muri byose. Murakoze. Yes, urakoze cyane. Sandra Daniel fata jambo. Akoze Sakeri abivuze neza kandi nawe tugushimira Muhire kuba watwegeranije tukaganira kuri space. Ni iby'agaciro. Rero hari umumama warubajije ngo Kenya kuki yagiye nka Sadek kagaruka. Abanze umumama abanze amenye icyo MONUSCO cyari cyo n'ikigamije hariya n'ikigendereye hariya. Nuvuga ngo igihari cyo Kenya cyagiye yagiye nka EAC apana Sadek. Yeah. So please, thank you so much. Rero umumama twagira ngo tumumare amatsiko tumubwire ko Kenya igomba kugaruka kubera ko hari kope iziranyeho n'ababatumye kubera ko abo Kenya ikorera ni nabo bafite gahunda hariya yo kugira icyo bakora hariya. Ibyo rero n'ubundi Kenya kugaruka nuko n'ubundi tugomba kumenya aho iri nahiba nabibana nabo n'ubundi ni nabo bari hariya bari kutuvangira ibyo wacu. Nuko njye mbyumva. Icya kabiri nari ngamije gusaba kuvuga wagiye muvandimwe na cyo kasiwe kuba zanze ushobora kuba zanze yaciyeho ariko okay. Ariko nani ataranagenda reka mwongere ko hari ingabo za Kenya zandi zahozeho kuva mbere muri zaje muri Sadek imwe ya mbere mwibuka neza ko bazishyize muri Monique na rubusere cyari hari muri ya Sabana Sadek ko ndavuga zandi zaje mbere ya nani ya EAC zimwe zaje kugwana muri 2013 zimwe bara na Afrika y'Epfo izo ngizo bazivanze hamwe na Monique yes bazivanze na Monique ni bari Monique ni bari Monisco so rero nti izo nti zirava hariya na nubuze yacyahari kandi cyo ikizizanye turabizi kuko tuzi aho president wabo ahagaze keretse wenda niba yarahinduye imvugo yiwe ariko twese twaramwumvishe nicyo yasabaga Tshisekedi turakizi keretse wenda niba wenda nawe yahindutse ariko reka tubitege wenda tuzabimenya mu gihe cyazo. Murakoze. Oya uko biri kose ntabwo turi bumutege imitego kubera ko tuzi ahahagaze turamuzi kandi ngira ngo abasubiyeyo cya gihe n'aba EAC ni ingabo za East Africa ubu rero ngira ngo si nabwo bwa mbere baza muri Congo bari muri MONUSCO bari basanzwe ahubwo banariyo. Reka dutegereze tuzumva uko biri kose hari ikibazanye icyo kibazanye tuzakimenya nyuma yo kukimenya rero tuzamenya ngo ese bagiye gukora iki ni igiki kibazanye ya ngira ngo nibyo ngibyo navuga. Damien hari icyo ufite cyo kuvuga ko ngiye gufunga space? Oya no kubashimira kuko muri ariko mwere mwese na mahoro tumeze neza rwose. Murakoze no kubashimira kandi makize ikiganiro cyiza ne ariko wo kugira ngo ngende n'abashuhuje nabyo ni ikindi ariko kandi mfashe umwanya wo kugira ngo nkomeze Nyirangoma rwose muhumurize arwara ubukira nabo bari kumwe rwose mbifurije amahoro rwose kandi n'igihe revolusiyo izarangira ashobora kuzafashwa kurushaho kuko birashoboka ko kondisiyo arimo itamuhumuriza. Murakoze ahubwo numva nanjye kubabara cyane kuko umuhungu arababaye rwose kandi bakagira Imana we. Muhire nuba hafi uzamusura ukagira Imana we. Ntabwo nzamusura napfurwa apfuye ngayo nguko. Murakoze. Uwo ninde ntabwo namwumvise ari gukomeza Nyiringoma ni yihangane
Ufite yeah. Nubwo nyumvaga nyakugira imana. Aye narisohotse gato yangaruka nsanga ugejeje kure ariko ndacubwa ndabyumvise. Oya navugaga rwose